Mukanya narimbikomojeho ko muri studio twakiriye umuvugizi wa polisi y'u Rwanda CP John Bosco Kabera tubahaye ikaze afande. Muri vertikan. Niho neza. Ku munsi wejo abanyarwanda barongera kugaruka mu buzima busanzwe niba ariko twabyita nyuma y'iminsi hafi 15 bari muri gahunda ya guma mu rugo. Icyo buri wese yibaza nka polisi mwiteguye mute kuza gukomeza gufasha abanyarwanda kubahiriza n'ubundi amabwiriza yashyizweho ndetse n'icyo mubasaba muri rusange. Murakoze. Icya mbere nuko ngira ngo navuga yuko bigikomeye biracyakomeye kuko COVID-19 iracyahari. Gahunda ya guma mu rugo abari bayirimo n'abari muri gahunda ya guma mu turere bumve yuko kuba hari ibihindutse n'uburyo bagiye gukora ibintu bitandukanye bitavanye ku icyorezo kigihari cyangwa se ko nta n'ingamba zo kukirinda zitagihari ziracyahari kubera ko zahindutse gusa kandi barasabwa kuzubahiriza. Icyo ni kimwe. Cya kabiri nuko polisi yiteguye nk'ubusanzwe kugira ngo nyine ibafashe. Ariko turagira ngo tubabwire yuko inshingano nyinshi cyangwa se ziremereye ziri kuri bo kubera yuko nibo bwa mbere bagomba kwirinda. Polisi ikagenzura koko guhariza amabwiriza. Kubera rero yuko twagiye tubibona ibihe abantu baba barimo iyo bihindutse dukunze kubona ko nanone bigora abantu kugira ngo bubahirize amabwiriza. Iyo bagiye muri gahunda ya guma mu rugo aho yabaye cyangwa se abari bayirimo bigaragara ko hari abigora cyane kurusha abandi ariko hari n'igice kinini kiyubahiriza. Iyo bari muri gahunda ya guma mu karere nabyo nuko. Ubu rero ubw'ejo ingendo zifunguwe hagati y'umujyi wa Kigali n'intara no hagati y'intara ndetse no hagati y'uturere n'utundi turabizi nabyo ko hari abantu bizagora nubwo mu by'ukuri ubundi abubahiriza amabwiriza aribo benshi. Turasaba rero yuko ahubwo bakwiye kumva ko ari uburyo bumwe bwo kugira ngo be kwigora kubera yuko mu by'ukuri iyo urenze ku mabwiriza bishobora kugiraho ingaruka ukarwara cyangwa se ukabana bibazwa. Hari ibintu rero tujya tubona dukunze kubona cyane cyane iyo amabwiriza yahindutse uburyo abantu bitwara ngira ngo bigeze nko kuri bimwe tugomba kuvuga. Abaturage bakabyirinda nibashobora kubyirinda bazaba bateye intambwe cyane cyane bariya bigaragara ko nyine barenga ku mabwiriza. Icya mbere ni ukutitiranya ibintu. Kutitiranya ibintu ngo uvuge uti urugero numvise bavuga yuko imihango y'ubukwe yemewe nurangiza uvuge uti se ko bavuze ko gusezerana imbere y'amategeko ari abantu 10 mu nsengero akaba ari abantu 10 nabo bipimije COVID utari ko hari ibindi batavuze. Bride of Shaw bya bintu byo gusezera ku bageni bya bindi y'amahango yo gusaba yo kwiyakira utubwo ngubwo ubundi ibyo bindi byaba ari uko ibyo bitabaye bigasa naho kugira ngo kimwe kibe kigomba gushingira ku kindi. Turagira ngo rero tubwire abantu yuko kwitiranya ibintu mu by'ukuri atari byo. Ndetse abandi bakaba nubwo buko babwitiranya n'inama twagiye tubona abantu bahurira ahantu haba hemewe kuba hakwakira inama bakaza kuhinduramo na reception bari mu bukwe kandi mu by'ukuri n'ubundi ibyemewe bizwi ibintu byo kwita ikibazo cyo kwitiranya ibintu bakireke. Icya kabiri ni ukugenekereza. Kugenekereza kandi mu by'ukuri hari ibintu bisobanutse. Turatanga urugero. Amabwiriza avuga yuko ibikorwa byemewe bigomba kuba byafunze saa 10 kugira ngo abantu babe bageze mu rugo saa 12. Saa 11 zagera ukifungirana n'umukiriya cyangwa se n'abandi bantu kandi mu by'ukuri utari burare aho ngaho bakugeraho polisi yakugeraho cyangwa n'izindi nzego utari ko nafunze. Ntabwo ari byo. Abantu rero bakwiye kubyumva yuko iyo ufunze uba wafunze kereka nyine niba urara aho ngaho nabyo bizagaragara ariko abantu benshi abantu bakora bizinesi cyangwa se bemerewe gukora ibintu bitandukanye ikintu cyo kugenekereza mu by'ukuri gikwiye kuba gishyira abantu mu bibazo kandi mu by'ukuri ibintu ibyo aribyo byose bibujijwe biba bigabanya ibyago byo kwandura kino cyorezo. Icya gatatu ni uguhinyuza. Hari abantu benshi bakora ibikorwa bitandukanye byo kurenga ku mabwiriza basa naho bahinyuza. Turatanga ingero. Imodoka zitwara abagenzi abashoferi bazi ko bagomba gutwara abantu 50% z'imyanya yagenwe n'izo modoka
ndetse bose bambaga fukamwe munakavuga tari ko subwo ngwarenza umuntu umwe cyangwa babiri buri ya polisi yabibona ariko se urumva urarenza umuntu umwe cyangwa babiri urahima polisi urihima urahima abantu abantu rero bakwiye kubitekerezaho cyangwa se polisi yamfata ikintu cyo guhinzo rero niki bikubera yuko amabwirizi cyabagiriyeho ni ukugira ngo arinde abantu ariko nawe mu by'ukuri utabigiramo nawe ubwo utabigiramo ibibazo ariko noneho utaba wanabihanirwa cyangwa abantu nyine baba bagenda mu muhanda bagifatirwa kwambara agapfukamunwa nabi cyangwa utari kuvuga polisi itandeba uwagashyira munsi ya kanana ni nko guhinyuza ntabwo mu by'ukuri ikigamijwe ari ukugira ngo polisi igufate ari ukutambaye agapfukamunwa ahubwo kukambara ku buryo ni nayibona ivuga iti abantu barubahiriza amabwiriza nk'uko byagenwe icyanyuma ni ugukora ibitemewe nyirizina abantu bagakora ibirori mu ngo bagakora bagahura bitemewe bagasengera mu ngo bagasengera ku misozi bakagenda nyuma y'isaha zemewe saa kumi n'ebyiri ubu gutangira ejo turabizi ko hari abantu bizagora nubwo bimaze iminsi bigaragara ko hari bimaze iminsi bigora no kuguma mu rugo ariko hari n'ababyemeye nyine bagomba mu rugo bubahiriza gahunda ndagira ngo urembwire ibyo byiciro byose yuko ibyo bintu bakwiye kubyitaho kugira ngo mu by'ukuri iyi minsi cumi n'itanu igaragara mu mabwiriza abantu bitware neza ku buryo kuki sitaba mirongo itatu cyangwa mirongo ine n'itanu cyangwa n'ukwezi mbambe n'amezi n'abiri ntekereza rero yuko n'ubundi ibyemezo bifatwa bituruka ku myitwarire y'abaturage tukaba dusaba rero yuko twasaba abaturage bose ko nta kudohoka murakoze nta kudohoka turabashimiye cyane umuvugizi wa polisi y'u rwanda CP John Bosco Kabera watubwiraga uko biteguye muri iyi gahunda yitahiwe yuko abaturage abanyarwanda muri rusange bava muri gahunda ya guma mu rugo ndetse n'ibindi bikorwa bitandukanye bikabya gukomorerwa